Hello, muraho neza ndabasuhuje bakunzi bacu hano yacu Dieudonne ni Foods TV. Uyu munsi nabateguriye uburyo mushobora guteka ingoko mwibereye mu rugo kandi ingoko iryoshye itabatwaye ibirungo byinshi. Ingoko yacu rero kugira iryohe turayikoresha iki dore ibirungo dufite. Dufite chicken masala, tukagira igi, ndabere kuko bikora, tukagira amavuta, tukagira umunyu. Umunyu mwabonye tukagira n'icyo bita chaperile. Chaperile ni ifu y'umugati, uyu nguyu ni ifu yayo. Ndaza kubereka ukuntu turi buyikoreshe kuri iyi ngoko, ingoko yacu igasohoka iryoshye. Ahasigaye ni ahanyu, mugiye gukurikirana uburyo mbigenza. Bo, ingoko yacu turangije kuyitunganya, ahasigaye ngiye kubereka ukuntu dushyiramo bya birungo byacu. Urabibona, iri ni ryagi ngiye kurishyiramo. Nindangiza mvange. Ingoko irabiryoshye, ndabarahiye namwe muraza kubyirebera. Ngiye gushyiramo cya kirungo cya chicken masala. Harimo umunyu. Umunyu umuntu ashyiramo gakeya kuko kino kirungo nacyo kiba kirimo umunyu. Niyo mpamvu umuntu ashyiramo gakeya. Amavuta nawe ndashyiramo duke cyane. Arasigaye mvange. Ureba uko bimeze. Bo, murabona ko ndangije kuvanga ukuntu bimeze. Iyi ni ya chaperile yafu y'umugati. Bo, agiye gukurikiraho gushyiraho yafu y'umugati. Dore ko umuntu abigenza. Ubundi ingoko yacu irabiryoshye bimwe bidasanzwe. Bo, murabona ko ingoko yacu irangiye, igisigaye tugiye kuyishyira mu mavuta. Iyi ni uburyo bwo guteka inkoko yumutse wibereye iwawe mu rugo kandi ikaba iryoshye cyane. Muraza kuyibona mu kanya. Iyi channel ni yanyu, mugomba kujya muyisangiza n'abandi batari bayimenya. Ni Dieudonne Foods TV. Ndarabakunda cyane. Tayari yageze mu mavuta. Murabona ko ibintu ari sawa mu kanya tugiye kuyirya. Kanya katarambiranye ingoko yacu irabihiye kabisa. Turaza kuryoherwa. Ubu ngubu tugeze igihe cyo guhindura kuko tugeze igihe cyo kuyihindura kuko urabona ni sawa. Uruhande rumwe rwahiye, tugiye guhindukiza kugira ngo n'urundi ruhande rushye. Cano muzayigiraho byinshi cyane. Urabona ko mu kanya gatoya inkoko yacu turaba turi kuyirya. Bo, mu gihe dutegereje ko ingoko yacu ishya, turayirisha kokombure. Kokombure ikwereka uko tubigenza niyo turi burishe. Kokombure mujye mukunda kurya. Kokombure ni nziza. Turayirisha kokombure hanyuma na ketchup. Ndabereka ko tubigenza. Ha,
Inkoko yacu mwayibonye irahiye rero ubu tugiye gukurikizaho kuyirya. Umuntu ataranaraye irya arabona ko bidasanzwe. Sindi buyimare njyenyine abari hafi baze dusangire. Ubu rero ngiye kwereka ya ketchup ukuntu umuntu ayirishye. Inkoko yacu ngiyi. Ketchup mwayibonye ngiye kurisha ya ketchup abari hafi muze dusangire abari hafi muze dusangire mbengi ngoko mbengi ngoko George the Covid n'umuntu utarya ingoko iyi ngoko ayiriye ndaba yahiye nta yindi ngoko yazongera kurya ndabashimiye abakurikiranye iki gikorwa uko cyagenze namwe muzategura ingoko uyu munsi muri mu ngo zanyu izabaryohera cyane ndabashimiye mwibuke gukanda subscribe mubisangize n'abandi nabo bajye bategura amafunguro ngaya ryoshye bari iwabo ku buryo yashobora kwitekera ingoko ngiyi akayirya akaryoherwa we n'umuryango we bayi ndabakunda cyane tuzasubira mwibuke gukanda subscribe cyangwa se sabone like share na comment bayi ndabakunda cyane.